Iracyari Dawex Shining Star ibagezaho inkuru zitandukanye. Kuri ubu tukaba turi ku nkuru ya Shema na Kendi. Reka dushimire abakomeje gukurikira zino nkuru zica kuri Dawex Shining Star, dushimira abamaze gukora subscribe, ndetse tunibutsa abatarakora subscribe ko mwakanda ako kabuto k'umutuku kanditseho subscribe, inkuru zacu zikazajya zibageraho mu buryo bworoshye. Tugeze kuri episode ya 12 ku nkuru ya Kendi na Shema. Ariko mbere y'uko tuyitangira, reka tubanze tubibutse bikeya mu byabanje muri episode ya 11. Twashoje twumvisha induru aho Peace yari ari gukarabira, naho Kendi yari ari gusanganira Shema yihebeye ndetse na mama Shema. Abari aho birutse bajya kureba aho Peace yari ari gukarabira, ndetse na mama Peace yaje yiruka agiye kureba icyo imfura ye ibaye. Akubitana na Peace afite ubwoba bwinshi, akenyeye swime, amasabune amwuzuyeho. Ye baba we! Aza yiruka ahamagara mama: "Mama, mama, igisimba, mama, igisimba!" Mama Kendi ahita amubaza: "Ubaye iki imfura yanjye, ko ufite ubwoba bwinshi?" Peace nawe: "Mama, muri dushe harimo mademoiselle." Mama Kendi: "Mademoiselle, ibyo ni iki kandi?" "Mama, harimo igisimba, harimo Marie Jose, Marie Jose, mama, uzi ukuntu nyitinya." Mama Kendi, dore ko yakundaga gutetesha kubi, niko guhita afata Peace: "Chérie, jya kogera muri dushe ya Kendi, cyangwa ujye kogera mu yindi dushe iyo ushaka yose. Reka baze batunganye dushe yawe, sibyo chérie?" Mwa bantu mwe, iyo ufite aho utetera urateta. Ntabwo nari nzi yuko Peace yateta kugera kuri uru rwego. Wow! Kendi we iby'induru ntiyabyumvishe, yasohotse yiruka, ibitekerezo byose biri kuri Shema ndetse na mama Shema, dore ko yari amufitiye amatsiko menshi menshi menshi. Akimukubita amaso aba aramusimbukiye, aramuhobeye. Mbese bari bibagiwe yuko mukecuru ari aho. Bamarana iminota myinshi batarekurana, dore ko Shema yari umusore ushyitse, umusore muremure, umusore wubatse umubiri, umusore ufite ituza. My gosh! Abateruye Kendi, aramuzamuye. Umukecuru yarumiwe, si ukubabeshya. Hashize akanya Shema yibuka ko yazanye na mama we. N'amasoni menshi: "Mama, ni ukuri iyo mpuye na Kendi ubwenge bwanjye buhita buyoba. Umbabarire, ntabwo nabirengagije. Mama, uyu niwe Kendi nakubwiraga. Urabona atari umukobwa mwiza? Urabona atazakubera umukazana mwiza? Mama, mwitegereze ma, ni umukobwa warezwe, umukobwa ufite ikinyabupfura. Mama, uzamumenya, uzamumenya ni ukuri, kandi uzamushima." Kendi nawe, dore ko yari umukobwa wisanzura cyane, aba aragiye ahobera mukecuru, aramukomeza. Umukecuru niko kumubwira: "Ndakwishimiye mwana wanjye, ndakwishimiye cyane. Ariko gako, ngo ni wowe utuma umuhungu wanjye koko ubwenge buyoba, n'ukuntu ari we nizeraga." Dore ko nawe yatebyaga kubi, abakecuru bo mu cyaro baratebya. Kendi nawe n'urugwiro rwinshi, dore ko yirekuraga kubi: "Mama, byose ni urukundo. Iyo ubwenge buyobye n'ubwanjye buba bwayobye." Abaha karibu, binjira mu nzu. Mbega ibyishimo, Mana yanjye! Twisubirire kuri Peace. We yaragiye arakaraba, yambara neza, yambara urukweto rwiza, bari bamusokoje neza. Umva, yari aberewe kuva hasi kugera hejuru. Agisohoka agiye guhura na shoferi, abari aho bose: "Wow, kabisa witeguye ubugeni, urasa neza, uraberewe, umva uri umugeni." Peace nawe amasoni ye ni yayandi, ntabwo ajya ashira. Yasohotse yubitse umutwe, isoni zamwishe, mbese ntajya ahinduka. Ibyacu byihuta nk'umuyaga. Iminsi 3 yarashize, ubukwe buraba. Ubukwe bwabaye bwiza bwiza, wongereho ngo bwiza. Peace yagize ubukwe bumeze nk'ubw'igikomangomakazi. Mva mama Kendi ntako atagize, imfura ye yarayishimishije bibaho bishoboka. Ariko ababyeyi nk'aba koko Imana izajya ibaha umugisha ni ukuri. Shoferi rero ibyishimo byari byinshi, yafashe ijambo ashimira abari aho bose, ashimira buri wese witabiriye ubukwe, ashimira uruhare bagize, afata ijambo ry'umwihariko ryo gushimira mama Kendi. Yagize ati: "Mubyeyi, ntabwo mfite amagambo menshi navuga. Ababyeyi bameze nkawe ni bake cyane muri iki gihe. Reka ngushimire ko wareze Peace neza, akava aho yari ari akagera aha ngaha ari. Ni ukuri uri umubyeyi mwiza. Ntabwo nakibagirwa ko nanjye wagize uruhare mu kundera. Ubwo nazaga ndi kuba umushoferi, wandemeye ubuzima, ndi uwo ndi we kubera papa Kendi. Ntabwo papa Kendi ashobora kutwibagira, ntidushobora kuzamwibagirwa ubuzima bwacu bwose. Papa Kendi turamuzirikana, ni umubyeyi wacu. Reka rero njyewe n'umufasha wanjye uwo nihebeye tunabasezere, kuko tuzimukira Canada, ntabwo tuzakomeza kuba hano mu Rwanda. Gusa mubyumve ko tubazirikana, tubakunda, ndetse byose tubikesha wowe mama Kendi. Imana yonyine iguha umugisha." Peace we amarira yari yamurenze, ariko disi yari amarira y'ibyishimo. Yatekerezaga aho yavuye, agatekereza aho ari ubu, agatekereza aho agiye kujya, ibyo yatekerezaga mu nzozi yumva ko bitashoboka, icyo gihe byose byarashobotse. Mw'abantu mwe, igihe ugifite umwuka wo guhumeka ntuzihebe, ibyiza biracyari imbere. Ubuzima ni gatebe gatoki, ejo urarira ariko ejo bundi ukavuza impundu. Nyuma y'imyaka 2 ibyo byose bibaye, Kendi na Jolie, dore ko bari basigaje umwaka umwe ngo barangize kwiga, dore ko bigaga ku kigo kimwe, ndetse n'ubucuti bwabo bwarakomeje. Shema nawe ndetse na Nina bakomeje kuba inshuti, ndetse bigaga ku kigo kimwe ariko kure cyane y'aho ba Kendi bigaga. Gusa ntibyababuzaga gukomeza kuvugana na Kendi ndetse na Jolie, ndetse rimwe na rimwe bavaga mu kigo cyabo bakajya kureba ba Kendi mu kigo cyabo. Shema na Nina nabo baburaga umwaka umwe ngo barangize. Shema yari yarabaye umusitari, umuhungu uzwi na buri wese muri icyo kigo, umuhungu uzwi na buri muyobozi, umuhungu uzi gukina basket, oh my God, umuhungu uzi gukina volleyball, ukongeraho ko ari we muhungu wari mwiza ndetse ukundwa n'abakobwa bose, umuhungu uzi ubwenge mu kigo cyose. Mva yari yarabaye superstar. Mwa bantu we, ni ahantu Imana idakura umuntu. Wa mushema wo mu cyaro utazwi na gato yageze muri cycle supérieur arahitinga. Buri mukobwa wese yifuzaga kuvugisha Shema. Ikigo rero bari baramujyanyeho hari huzuyeho abakobwa, mana yanjye, batandukanye n'aho yigaga. Apusi, abakobwa b'amasileyi utabasha gusobanura. Shema yabaga agiye gukora étude, aho yabaga ari hose abakobwa bamwuzuragaho baje kumuriraho selfie. Oh my gosh. Shema yaba agiye mu myitozo, abakobwa bakamwirukaho. Shema yaba arangije imyitozo agiye kuruhuka, abakobwa bakamuriraho selfie. Nk'abantu mwe, kuba umusitari ni ikibazo, kuba mwiza noneho ni ikindi kibazo. Nta mahoro yagiraga. Ni nawe ni wa wundi uhora witurije, uvuga make, ukoresha amaso gusa. Nawe disi yari yaratangiye gukunda Shema, ariko nta kintu na kimwe yigiraga amubwira kuko yari azi yuko afite Kendi. Yamubaga hafi mu buryo bwose bushoboka, bagakorana étude, bagasangira, buri kimwe cyose baragikoranaga. Ndetse abakobwa bamwe na bamwe bari bazi ko Nina ari we girlfriend wa Shema. Twisubiriraho, Peace ari muri Canada, ubuzima bumeze neza, afite akabebe, mbese ntakubeshye, Peace umubonye wamuyoberwa. Ubuzima bwarahindutse bigaragarira buri wese. Yahise ahamagara mama Kendi, dore ko yakundaga mama we byahatari, ariko amuhamagaye nimero yanga gucamo. Peace arahangayika, atesha shoferi umutwe: "Ndashaka kuzajya gusura mama Kendi, ndashaka kuzajya gusura mama wanjye. Ubu se ko nimero ye itariho? N'ejo narayigerageje numva ntabwo iri gucamo. Ndashaka kujya kureba mama wanjye." "Chérie, chérie, ntabwo ibintu nk'ibyo ari ibyo gutungurana. Kujya mu Rwanda aka kanya ntabwo ari ibintu byo kwita uhubukira. Reka basi dufate nk'ibyumweru 2 tubitegure. Erega ntawibagirwa iwabo." Ntabwo Peace ashobora kwibagirwa kwa mama Kendi, ntabwo Peace ashobora kwibagirwa i Rwanda, ntabwo Peace ashobora kwibagirwa Kendi. Twigarukire rero ku kigo aho Shema yiga. Hari umukobwa wari uzwi ko ari mwiza mu kigo cyose. Ni umukobwa witwaga Madini. Yavugishaga umuhungu ashatse wese, yakoraga ibyo ashatse byose, mbese abayobozi yari yarabifatiye. Shema yari umuhungu uri serious, utavuga ibintu byinshi. Abatangiye turamwibuka neza ukuntu yari ateye. Yari umuhungu utuje kandi uzi icyo gukora, wubaha pe, kandi udakunda gusamara mu bakobwa. Nubwo bazaga kumuryaho selfie, yumvaga abangamiwe birenze ukwemera. Abandi bahungu bakinana rero nabo bari baramutesheje umutwe: "Ako sha Shema, wowe usigaye wisiga ibikisha? Abakobwa bose baba bagukunda. Uzi ko wadukuyemo neza neza? Uzi ko utaraza twari abasitari? Ariko ndebera, nta mukobwa ukitwiteza kubera wowe. Ako man, urya ibiki kweri? Wisiga iki se?" Umuhungu umwe witwa Paul bakinanaga yamubwiye mu ijwi rituje: "Ngende iseriye Shema, ariko Shema, uzame passe wangu, uzame passe kuri kariya kadada muhorana. Kariya kana mbona kitonda, ni akana gacisha make kandi ni akana keza ku bigaragara. Wazampaye passe man, ntari umujama wanjye, nkorera umuti." Shema araseka, dore ko bakundaga gutera blague bya hatari. Muri iyo minsi bari bamaze igihe kinini cyane bitegura amarushanwa yari agiye kubahuza n'ibigo bigera kuri bitanu. Mu gihe bakiri muri ayo batera blague, babona Nina araje. Paul ahita yongorera Shema: "Dore wa mudada, walayi Shema, nutankorera umuti, ni ukuri njye nawe turaba abanzi. Rebera intambuko wawe. Ariko Shema, abadada bose gute baba bawe? Basi uriya wenyine niwe nshaka." Nina ahageze arabasuhuza bose, arangije ahita abwira Shema: "Shema, ngwino tugende ujye gufata douche, ubundi uruhukeho gato, tuhite tujya muri étude, sibyo?" Bose ngo: "Wow, nabe nawe ufite umwana ukwitaho sha." Ntago bazi yuko ari inshuti zisanzwe, ariko ni nawe disi yari asigaye amukunda mu bundi buryo. Ibyacu rero ntibitinda, umunsi w'amarushanwa warageze. Wa mukobwa mwiza mu kigo witwa Madine yaje kureba basiketi, dore ko yari umufana wa mbere w'ikipe yabo. Ariko aho kureba umukino, yireberaga Shema, intambuko ye, uko areshya, uko atsinda. Umva, umukino wari wahindutse Shema gusa. Sitade yari yakubise yuzuye, abanyamakuru buzuye. Nawe tekereza umukino wahuje ibigo bitanu. Umukino warangiye ikigo cya Shema kitsinze. Shema yari yatumye bagira amanota menshi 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 cyane. Mu gihe rero bari kwishimira intsinzi, Madine yamanutse gahoro gahoro. N'imyiryo myinshi yinjira mu kibuga aho abakinnyi bari bari, agenda asatira aho Shema ari. Abakinnyi bose ba basikete bemeraga Madine bimwe birenze, ariko Shema ntabwo yamwitagaho. Madine niko agenda asatira Shema, agenda amwegera. Abandi bose: Wow, dore ikiremwa gishya!" Agiye kugera kuri Shema yahise yisitaza. Shema nawe, dore ko yagiraga umutima mwiza, ahita amuramira, bamera nk'aho bagiye gusomana. Amafoto arafatwa, abanyamakuru si ugufotora ye. Madine nawe, dore ko yari abizi ko bari gufotora, si ukwipfisha. Madine yakoze ibishoboka byose ngo agaragaze ko akundana na Shema. Abakinanaga na Shema bose bakumye amashyi menshi cyane, dore ko bose bari abasitari. Ari Madine yari azwi, ndetse na Shema yari azwi. Amashyi bose, sitade yose ivuza induru, abafotoza amatelefone barafotora. Umva, byari byashyushye he! Abanyeshuri namwe murabazi gushyuha kwabo n'akavuyo kabo. Bwatinze gucya, inkuru ya mbere yarasohotse, iza yanditseho amagambo ateye ubwoba. Yaravugaga ngo: "Umukinnyi wa basiketi uzi ku izina rya Shazi, ariko amazina ye akaba yitwa Shema Patrick, yasomaniye mu ruhame n'umukunzi we yari yarahishe igihe kirekire." Indi nkuru yasohotse ivuga ngo: "Umukobwa mwiza mu kigo witwa Madine, nyuma y'igihe kirekire atagaragaza umukunzi bari kumwe, agendana n'abahungu batandukanye, kuri uyu munsi byose yabishyize ku karubanda ubwo yerekanaga umukunzi we muri sitade, ubwo yasomaniraga muri sitade n'umukunzi we Shazi. Shazi nawe akaba ari umukinnyi wa basikete uzwi cyane mu kigo. Twese twatangajwe no kubona basomanira muri sitade, basomanira mu ruhame. Mbega urukundo! Yebaba we, karabaye pe! Izi nkuru Kendi nazisoma sinzi ibiri bube. Ese Kendi arabasha kubyihanganira? Simbizi. Ntuzacikwe n'inkuru ikurikira. Mwakoze kubana natwe, Imana ibahe umugisha. Bye bye."